ibintu uvuga sibyo umva nkubwire reka tubabaze wumve ibyo ni bora kubwira manza wumve kugira ngo wumve ko batateguye manza wumve hano umva hano tugiye muri party basi ngo mbimenye mbe nicaye mbizi ahubwo bakaba ari wabibwira nakundi oya ibintu nk'ibyo bya ahantu haba hari abantu benshi cyangwa umuntu agenda n'abantu benshi tuntu twabura kandi n'umuntu ukuze ibyo nta nicyo byanagutwara ubuze ko ari ibintu bisanzwe bibaho cyane cyane ko ubuze ko nta byabayeho biba ari byinshi umuntu ahura n'intambara nyinshi ariko kwiruka ku isi ni intambara no kuba turwana intambara ahandi se umeze ute ahandi ndaho ngo kwa mbere ntabwo njya nkora nari mvuze ngo ndabyibutse ndavuga reka mpamagare icyo nubikubazaho wumve niba hari n'ikintu bizo none nanjye umva ntacyo biziho ntacyo ariko urumva aho byaturutse nibura nawe urabimenye kandi usanze ko ari ibintu by'ibihimbano bidafite shinge na rugero ubona rero ryari se basi tutangire nibura ntabwo wabyumvise du ntabwo wibaza ko wabipanze urumva ko rwari ruprofise ruhita rutangira kumugigira in any way niyo batabipanga in any way urumva ko rutangiye kumugigira Muyango akavuga tumva kandi so urukumva ko Muyango rero ahangaha nuza kureba zino chat Muyango rero yaranze kumusubiza urukumva kigize amahirwe agihamagaye Muyango agihamagaye agiye kugikoresha mu nyungu ze kugira ngo yisevinge ubwo rugira gute arampamagaye none dutandukanye ntanamusabye appointment gitangiye kumugigira Muyango atumva kandi tena ibyo ni kugira ngo wakigabo we ntabwo byumvishe se ariko njyewe ikigabo ikintu nshobora gusensingamo ngamo ku kigabo kirimo as soon as umuntu yavuze cyahise kibihakana kigahita kibiteranya kugira kikamera nkaho ahubwo kigahita giteranya kizana muri conversation Keza kikamuvuga nabi kandi Keza ntabwo bavugana nabi n'umuga ahangaha none wongeye kukwereka ko mfite amakuru aruta yawe ntabwo turi gusigana ku makuru ngiye nta makuru mfite yene none kanyaguye uzemo iyo aho ngaho nyine aho ngaho niho nshaka kugira ngo nze kukopeningira nkubwire ngutume ati genda urebe izo message urazibona izihe izo message urazibonye zirihe message iyo message Muyango siwe yaziguhaye izi message Muyango aziduhaye hano hari ibiburamo ibyo byavuzwe n'abantu benshi wari byasibye ubyumviye ntabwo ubyumviye wangiye gusa honye ya nta gishyashya nahangaha badekati barabisoma rero ibiburamo warabisomye ibiburamo warabisomye ibyo ngiye byose ndaje kureba ko noneho nzakuzanira ibiburamo zavutsa ariko ngiye ndi posta amwe messenger ngaho zana ibyo biburamo wowe uri messenger twego tuba twacukuma ngaho zana ibyo biburamo tubabarire ngenda bikuwe mabega mu birete bimpe ngiye urabizi ngende intumwa ya rubanda ngomba gusiga espace kugira ngo twuziyungira na Muyango koze nabizi ubu Banyarwanda turajyana n'ibiri kuvuga cyangwa turajyanwa n'ibyo turi gusoma mwandike turebe tugende n'ibyo tureba cyangwa dutegereze ibyo twumva telling you nze njya kuwa messaging muri mwe biburamo ati bimpe not today aya nsimururo sinebika byogaro yashaka kwangirika Godi narakubwiye Godi njyewe ngenda kugenda ku ruhande narubonye listen to me can you give me info ngenda ku ruhande narubonye foto nta cyabaye ibyavuyemo ntabibonesha amaso yanjye erega byajyamo mwana byongeramo kuzicura se bisaba iki tumuvuga ko byavuyemo kuki mutashyiramo ibindi se njyewe naragiye ndumva kubera urabizi nanga kuvuga ibintu ntabizi neza naragiye ndicara numva live yose nashatse kuguhamagara ndavuga ati rero iki ngiki nigihamagara kiraza kumbwira ibintu uburyo bwacyo ndabanza ngenda ndabumva amasaha ngahe mamagara Keza yanga kumfata Keza ntari kwitaba mamagara Keza yanga kumfata mamagara abantu banga kumfata ndavuga ati mbikuye
Keza ameze nk'umukomando muri iyi case, yarameze nk'ikihebe, nta muntu yarari kwitaba. Nanjye naramamagara mbwa ati Godfather, kwanza ukundi gusensinga ibintu dushobora kuba twavuganye wankonekitinze n'aba bantu ba Brian bari kunyumva tu, ndavuga uko mwahahamutse. Bameze nk'abakomando basigaye birukankana ntawe birukankanye, ati bitewe n'uburyo baje kumvugisha nyuma, kandi urabizi ntabwo ngiye barati mvugana nabo no nembireka. Urumva bro, nje nararebye indareba ibiboro ndavuga ati ibi bintu bikeneyemo kwitegereza cyane. Ndabikora research ndabimenya byose ndavuga ati icyo nakunze n'ukuntu Keza Teriski yaje hano mu bigabo bingahe byose bimujanjamye, umwana aragenda ahitavamo gutya, avamo ari champion nka Zidane, abacenga baca hano ahari proof ni ngo muri recording, hari impamvu bari recording. There is a reason why Keza Teriski used to record, cause iyo reason iyo Muyangaza kuba nta kintu ya recordings, Keza yari kuba ari mu makosa. Kuri njyewe ndavuga kuri njyewe genye. Iyo Muyango atari recording, iyo Muyango aza kuba atari recordings iyo voice, ngo kirazira mu mujyi wa Kigali nta mwana utanga itura atari recordings, ntibibaho. Ariko si byagenze gute? Kigali nta mwana ushobora kuguha ituru kamera itari hariya, kandi HP ituru egari ugomba ko ubu ejo ninsubirayo nzajya mbandikoginga nsina cyawe tuzatugifite twese. Ibintu bigenda muzunza, ariko n'abantu bato n'abana batoya nabo abakobwa bakuru nabo, koze ngewe nshobora kujya muri za 40 nkamanuka no muri za 20s no muri za 30s, I can fit. So umbwire who I'm gonna do it to, like ubwo ngubu ntangire kumenya ko nzajya njya ba za 30 from 35 and above. Bwe gundi na 35 bafata video. Ndakubwiye reka nkubwire ikintu kimwe do, igitsina kizatwisha nk'abagabo. Ufite ntabwo dufite kwihisha bro, igitsina kizaturangiza nta uvuyemo. Ejo bundi Toronto hari igitsina wari ugiye kugwaho. Inde wowe inde ngeze erega makuru manyafite muzajya bwo uri wambwa inde ngewe cy'Toronto tubona inavuze nanga ngiye ejo amakuru nayafite ejo muri Toronto hari igitsina wari ugiye kugwaho avuga ati ngo hanyuma abagore baza biruka ngo tumba ngo vugana n'inshuti yawe ndavuga ati mundeke shwida simbirimo igitsina ngeze ndarongora kandi bajya banyita umutinganyi hano. Ndumba shima bagwaye gift, thank you. Ninde umaye gift nabandi bamerega mu maka gift kamwe mu mpina nabandi, if you giving me gift. Dore my wife ngo uyu mwana hano, uyu mwana ateye neza Dumba. Ninde kakana bita Olga, urumva ubwo bwo bitwa Olga bo bari bwiza, ariko waba ufite ikibazo cyo kukiminyarire, nta bunyara, nta mwana witwa Olga unyara. Okay, thank you so much. Ndavuga ndi umukobwa uyu nguyu yifuza kuyigitsina buri munsi ariko yarakubuze. Inde zamuka ngo uyu nguyu kuguha ama gift, uyu mukobwa ngo gukunda kubi uri kuma ama gift zamuka sha Hi. Ando kunda baro Dumba fati Dumba. Hai Godfather wowe Dumba rero ngo uramundusha. Dumba nguye umugurusha gute warambuye kwa murongoye. Narakimye. Oya Dumba je uzomesha sheri sinzo recording. Narakwimya ahubwo wari no kundi coding. Jewe ga Dumba aya navyo nokora. Ntabwo Dumba yabangu no muri coding ya Charlotte cyo tumugisha ukuri. Ariko sha Godfather. Ahantu je na Dumba tworara. Nakibwiye kigiye gikore DM nzagiswe. We nakubwiye umpa amafaranga no gukora mu biti nk'ubu uranyegeranije Dumba nk'ibihumbi nka 5 ngende gukora surgery bije nyaruka. Nje ngwasa amafaranga uje no gukora. Umva je ngiranyashe ubundi ikibazo ninda gusa. Cyo ugira nyasha ariko nando office inda nini wapi afite bondo ni yimubangamira.
ibondo ni nako gatiba wicaye oya na umva reka nkwereke shaka ubundi mushuga kubera unshaka cyane kundya sibyo shaka igishuga dadi ujya amatura ngahe kigwa amafaranga ugende ukore sajyare ngaho Dumba je narababuza abashuga dadi sinzi aho bari uramundangira umwe hanyuma ubwo rero guma aho ngaho kandi urimo urakura n'ukwiza imyaka 35 nzaba ntagishora kukurya ubwo se ntabwo arayirenza ikirayifite ni mukuru y'inguru jewe cyo Godfather urangiza umukeco ntabwo urarenza imyaka 30 uyu nguyu ameze nkabi nara 30 ndakwiza cyo ndarose no reka rero ndakubariye nutaronka n'urukwiza imyaka 35 utarabona ayo mafaranga yasagere nguhaye imyaka myinshi cyane yo kubaho kugira ngo ushake nka seti Dumba reka kuvuga ivyo bintu umunsi umwe ntibazozabona akavideo kajewe nawe tukari hanze no dushobora kubona akavideo ndi kumwe nawe oya avuga njyewe ndi mu gitanda guhamagara shago dufata ndayagoye njyewe bakadusanga ndi mu gitanda Dumba ubu rero no mu gite nivyo no mu gitanda rero uranyaka yako je nakuzi mu gitanda wewe turi kuryana okay ndamuga ndakuzi mu gitanda ico gitanda twagishitse mu gute dabord ntabwo ze mu gitanda yo reka niho rero haro video Dumba uriyizanye uretse zana video zana proof nzare proof ndi mu gitanda narisite Dumba zana video turi mu gitanda ndi mu gitanda ubuzima nibwo bwa mbere mbonye daje mpari nibwo mbonye Dumba bamubwiye ibintu akagira isoni sawa aya sha Dumba wandi twavuga ko tutazoshwana reka ntidushwane ngiye gushwana nawe se hari ingorane oya reka kandi je ndagukunda umvira rero icyo nza kugukorera ndakubandanyirije wowe shaka uburyo ugenda ibyo bintu witegure nakubwiye ujye muri byo ugera kuranira ko ujye kwibagisha nawe byakunze shaka abagabo bagende bakubage sinkwanze oya nukuri kw'Imana nkunda vibe zawe narakubwiye already you are very smart girl like I have already seen that so go wibagisha ndagutya iyo nyashi yawe ize niki and then uze nzaguha sawa mbaye ndashima nzoguha gusa je utampaye ngo nkwirize shago dufata tuzoje twugura live ya 24 mbanze ndakubwire amabi ya Dumba ntabwo wonanira n'ibirenge no bishiramo n'amaguru bashiramo nta kintu none ndagushamo ibirenge byo byewe ibirenge ngova uhaze none se bye boroso ukubiramo si icyobo so kujyamo timushaka icinjiramo kwanza wari umupede nanjye naco bintwaye ngo hariho igipede cyitwa Dumba nuyo urayiziga ndirimbo ngo igipede cyitwa Dumba ngo nuwo ngo satibengwa kurusha byinshi ngo yego abana barundi ni basama urazi kuva wari waduhagarariye ko kutwigenza ko njese yari ingorane erega je yuvuze ko ndi umupede ntumbwire ko Satibi yakuririmbye nagari Satibi ni ibindi biniga bintu byandirimbo erega noneho hari ibindi byo mu Rwanda bifite indirimbo ngo yitwa Dumba man oya iyi nziza gute ariko biguma bintuka nanjye naragowe umva rero wowe abashaka byose bazi wanje ibihamba biratukana ntuza se ntiyanditse bifite indirimbo nziza ariko mani biba bya abasenzi barapa baratukana baradisi genda kuri TikTok wandikamo indirimbo yitwa Dumba ariko like kuri B ushireho ER Dumba like DUMBER like irimo abakaritasi benshi biguma binuka bibwira ngo we Dumba ngo size ntago promotingira imiziki ngo size ngo twakuvuyeho ni ibintu biraho ngaho birimo birasana ni nka Kamaro Kamaro nawe aratukana pe Kamaro agira roho safi kabisa ninde ugira roho safi kabisa urumva God rero
ngira ngo ibintu bya uyu si Kim wa wundi wa mukobwa wajya gusabiriza agabivamo ari he uyu Kim afite akaboro k'u Rwanda idarapo ry'u Rwanda muri comment wa wundi wabesha zana arasabiriza Godfather reka shange ndahugira recharge ngaruke ndamuha yandi magift abantu bawe bariko banafatira nabo umusheri wanje ndakarutse sibyo sheri show them how much love me ntabwo ari we uyu ngashaka ko ari umurundi niya Prozed Kimara uwo witwa Kim yanditseho boro yanuza ari umujama yitwa niya Prozed yitwa Dumba urumva igikari kandi icyo cha Prozed twaragize yaje nagitwitse nigeze kugitwika samuye ngira ngo nacyo kiravuga ati rero kuba ngo untwitse reka nanjye ngo twike mu ndirimbo igikarita kirinda indirimbo kikayita Dumba ntabwo nawe yayise Dumba ntabwo nawe urumva yayise izina ngeze ko bayise Goofy Father we bayita Goofy Father ntayuzi no cyayise gutyo urabona no mutipe ukuntu yanditse Kim yitwa Dumba ndayizi yanuza ya Beatrice Dumba Prozed nyine we aho umenyera ko yashaka kuvuga ngewe nuko muri content mu ndirimbo nyine kiba kirimo kirantwika ariko nyine byakijama bitarimo ntuza nyine bitarimo intoza nabi yavuze ntabwo birimo ntabwo biri date ariko birimo ishazi nyine abavuzi icyo antekerezaho mba ntakoze abashaka ko nkora kandi ukumva ko erega ntabwo twakora ibintu byose tukoze ndabiriya n'abandi bavuga ngo biriya twabikoze ubu uri umuntu uba ugomba gutema ibiti ugomba gukora ibiki ugomba kuganira n'abantu ugomba kureba abana babyaye ugomba guswera you have to do a lot of things so you cannot satisfy everybody ku isi kereka nyine bamaye nka energy za danje tu reka njye kuyumva uyu Chantal uzanye ni nyabaki Chantal ntumuzi se mumbwire ko yandaye Godfather why kubera iki Duma my uncle uzi ko n'umuswera namuhamagaye ejo yanga gufata my uncle I missed you my uncle ase Godfather bumamagariye iki koko narabakwandikiye mwiriye kubana na uncle wanje kuri same platform uncle wawe keretse Dumba azayigushinga bikurenge uko wawe ko jina na yes this is my uncle ndayize ibintu nayibwiye koko manase uncle ejo nayandikiye ndayibwira erega kera cyari cyiza noneho ari na gito kitaraba kinini ubu cyarabyibushe oya wimbeshera cyarabyibushe n'uruntu ruraho ngaho sibyo anko nabyibushe neza uzi ko n'abantu bambwiye ngo ngo mbega umubiri mwiza ngo before ngo babonaga ngo ndi mwiza ngo ariko nyine nabisabusabu right now I have ibisabusabu uwo bibereye n'iki cyaruna Runa afite amanyama beranye Runa afite amabuno papa Runa zamura yo ni kukubiranga toliko Runa zamuka shyira muri request zamura Runa kizamura Runa ushobora gusanga ari ahari nka saa sita za kumango Runa yaragize Runa ejo bundi twaravuganye arambwira ngo yabaye ngo nimba baramurongoye ngo umugabo amurongoye ni umusiramu ngo nagacumwa inzoga ngo nubwo ngo kiryamana n'abantu ngo nubwo agikora iki ngo yego kurongora uvuga no gukora iki bya buri munsi indaya nziza mbere ku isi harimo yitwa Chantal n'iyitwa Runa ariko mana yaje ako chéri Godfather do you know that ngewe ndacyari kivagini cyiza kiri aho ngaho wumva kuntu bambwiye Godfather nubona kuri akagabo gatoya kabi ngo abakobwa baje bumva ijwi ryawe ngo bashaka gusohokana nawe urabeshya
ariko bimubwiye Godfather do you remember uyu mukobwa abaranzi none songa abantu banzi no ariko baburetse Dumba reka nkubwize ukuri sibyo ibyo bintu nizo ry'Imana byo nibyo twarabikubwiye noneho Godfather narakomeza ndamwumva ndamushukira pe ni mwizina rya shindwa shetani mukubwa no reka koresha amagambo ndi wacu yari gukana barabana bati Jina Yesu narabiburotse byaje iwanjye birambwira ati ngo tuvuye kwa Godfather erega byaje birambwira ngo we Dumba ngo nitukigushaka ngo nutwika ngo tuba turi kumwe na Godfather yampaye ngo Godfather ngo turi kumwe we Dumba ntabwo uzi ibyabaye barampamagaye kuri telefone kiriya gihe rero Nika ndio ndikuje kuvuga ukuri Nose kwaje kumubwira naje kumubwira iki we Dumba ukirongora neza ntabwo tukigushaka none iki cyaruna mbaza umuntu cyagiye gukunda ubundi munyamasisi wawe witwa Mucyo inde ubundi munyamasisi wawe witwa Mucyo Runa Runa waburi ikibwa Runa Shanta, do I know the person he's talking about? I don't know. No, I don't know, but I don't know him. How come you don't say to be doing how do you saying the names like you know something what? Who's that? No, not you. I mean Dumba. Oh my God! Wow. Ngo narwo mwita ajya kimwitande cyo umwitande yarya inde umwitande izina rye umwitande ugire kuri Godfather ndakumanura unde kubera ntago mwita uko mwita wo mwita gute oya Dumba reka kujya yo inde se wowe Dumba who's that erega ibikoga bya jano bikagukanga byigize ibintu bya danje oya Dumba nawe rero my uncle please give me respect kuko ndi umukobwa wawe sibyo amuri biraya Oh yeah, the mukobwa wawe I'm still your daughter give me respect for that muri biraya ni mumenyere Dumba ora izini ndaya Godfather ko tuziranye na Godfather ni cyakubabaje uretse gato uwo mutipe wababajwe nuko twagiye kwa Godfather turagusiga twaragisize cya Godfather rata noneho njyewe what I want wasinze mwansize se wagahambirwa ntiwansabye nkakwima nje ngusaba iki nk'ukuntu ngana wahabura ko ari idaya kimwe cyaje kugera kwikinishiriza ku ijwi ryawe kitakuzi igwa ibyo nibyo ni ukuri erega cyaragiye naragonze ibyo ni ukuri yarambwiye narakuriye warandiye ndabimenya ndanababara umva ukuntu byagenze Dumba igisenzi urukumva twagiye kuri telefone noneho abona urukweto rwanjye inde iki ngiki cyantuza cya Chantal kiri kumwe na Runa babonye urukweto aravuga ati uyu musenzi sinitaye ukuntu asa I don't care this motherfucker mbonye urukweto rwe abantu bareshya gutya bafite igitsina kinini noneho nijwi rye bro nguyu Runa umukobwa kwa buje amahoro we Runa niko kuri Chantal ya nguyu Runa mubazi kuri boro yabonye inkweto aravuga ati igitsina kinini Oh yeah, uncle, you know me. I can't do that. Mbere y'ijwi. Thank you, Sherry. Thank you for the gifts. Mbere y'ijwi yabanje kureba inkweto. Dumba ko wabaye mwiza. Ndabona urazanye igituza. I have always been. Oya igituza cyaraje wanterura manda. Nacho warabyibushe kuriya natwe. Kora ayo mabuno. Wanterura suri yombe umva wazanye igituza. Si ari mwiza. Rero reka nkubwire ikindi uyu Runa urayeba uramubona uyu nguyu aranyara urinda ko wanjye godi banange pulo say it again urunaranyara Dumba reka mvuza niwe yabimbwiye none yewe umuntu arakubwira ikintu ntabwo tugitwara nese ngira akabati kuki utagiye ngo nyine ubigerageze urebe dufite gahunda
ati sava bayo uzagaruka uyitubwire kuki utubwira ibintu nawe utarwanya rusigaye rwifata no kuno rwifata umva wamaduba Dumba nasubiramo ibintu yavuze barahise bamamagarira rurantinya rumaze iminsi rutanga Dumba bahise bamamagarira aho yari umuntu umamagaye hari ibintu wari ukuvuga uguhamagaye umuntu umuhamagaye iyo wakiriye phone call hano nta kintu buri kumva aguhamagaye kubera ibintu nari kuvuga no Dumba rases ndavuze hari ibintu warutangiye kuvuga noneho mbona phone call nayembwiye abantu kunyara cyane nkananinya ahubwo bivuge aha uza n'abakobwa ntushyiraho abagabo ntasabye ko ashaka kukuvugisha reka kuvugisha nese ibyo kiba kivuga ngo ndanyara n'iki ndi kumwe n'abakobwa cyane noneho beza ngo arashaka kukuvugisha reka kuvugishe hanyuma dukomeze ikiganiro navuga gendere